Sashiri subize ko ntajya nirarira gusa reka dutange kuruhuka. Ndabona kibazo cyane. Imbeba. Karibu. Murakoze. Anzanira akamitsingi gashyushye. Yego. Mukoresha ikirahure cyangwa Oya nta kirahure ndi bukeneye. Ako se uko sheri yatinze aho yabaye buhoro. Sheri biti imeza ko wanyenze yego Murakoze. Karafutse kano kabyeri. Ko shiro yatinze kuza nkabona amasaha dusize araza ryari haracyari kumanuka tumutegerezeho gato ariko natinda turigendera tutamubonye nagatinda ko tuvugana mbere kugeza hirya yitajya ntarebe nyine twitegereze Ko mpamagaye se wa mukobwa kandi yari yarabuze na. Allo? Muraho. Amakuru ni meza kabisa. Arabuze. Cyane bikomeye. Telefone wari warayikuyeho ari. Imbeba. Niyo mpamvu njye nari narabuze rero ngo byagenze bite nkajya nguhamagara nkumva ntabwo iri gucamo. Niyo mpamvu abishyuye telefone yanjye ayifite ariko ejo hashize navuye kuyikoresha. Yego. Ndavuga reka nguhamagaye nyine mubwire impamvu nyine tutarabonanye. Byari byaranyobeye disi. Ubu se muherereye he?
uri kuva mu mujyi. yego gusa ahantu bita kuri Saint Joseph waba uhazi? Ahantu bita kuri Saint Joseph waba uhazi? ntabwo mpazi. Ntabwo hazi, ariko wafata umumotari, ndimo kwifuza nyine ko dusangira, niho nari mperereye muri aka kanya. Wafata umumotari ukamubaza kuri Saint Joseph akahakugeza, hanyuma ukaza tugasangira. ntabwo bitwaye noneho maze ndebe umumotari waba waje none hanzanye. Yego sawa, ndagutegereje. murakoze cyane. Okay, so njyewe ndi kumutegereza ariko nyine natinda azana bya bindi byaha njyewe namusiga ntabwo bindi ibintu byo kwinezura mumayira. mujye mureka gucika intege. njyewe mfite amatsiko yo kubona ndava iminota yamubwiye turamutegereza tuyitegerezaho gato ntagarambiranye hakomeza gucika intege rwose. Dore ndi hano. Amor Yesu. Mazutase. Nakicara nta kibazo. Turaho. Uciyemo akanya ariko katari kanini cyane. Menya imbeba byataye. Ewa, wabaye ikibimbira numva uransekeje byataye. None nyine nari meze neza. cyagiye nari nzi ngo nje kugusura, kumbe ntuza yacu ihitira. Nyine bibaho ariko nta kundi, nanjye navuze nti reka nguhamagare mwisizeho nyine. byari ngombwa nari narahangayitse ayobe amakuru yawe. Noneho icyacangaga kirenze nuko ntari nzi nyine ngo nguherereye he, sinari nzi aho uba. Urumva rero nakomeje kubyibazaho, ntabwo byari kubura. Ikibazo rwose kumvikana ko wapanze n'umuntu kujya kumusura, wagera hafi ye ukamuha ko mutabonana, cyangwa kumva nikanze ushaka kuvuga ese abaye iki. Ntabwo byabura. Wari umeze neza rero. Shanda nyine narorohewe. bebe ako kantu ni inyamibwa ahubwo muhaguruke. cheers. Cheers. Agora sim, boa noite. Kageza kari nicaye. Uraje maramubona. Mystery answers. Nyine cyagiye wanze kumbwira uko witwa nyine, ariko njye nitwa nyine Edi. Nyine njyewe banyita Hariyera. Witwa Hariyera. Nanze kukwibwira rero ntaranakubona. Kwibwira umuntu utazi n'isura se. Mbonye ari byiza. Ndabona nta kibazo. None se njyewe mbonye utera. Mbonye nta kintu ubaye. Ewa bateranye kabisa. Cyane rwose. Ateranye se. Ewa na cyane. Ubu nyishimiye ntumva nta kibazo. Kwishimiye. Ya gitari se. Ya gitari se. Sori gatoya. Allo? Mu kanya ndaba nkugezeho nta kibazo. Ya gitari se? Ya gitari rero burya ncuranga gitari nyine. Burya nari mvuye gucuranga. Kagare. Sikayikunda. Nukuri. Kagira inkuru. Ndayikunda maze. Aho utaha. Umunsi umwe nzabipanga rwose nze ngucuranga. Bazayigendane n'ukuri. Nyine hari umuntu wari umpamagaye nshaka
reka nze kamumaremo hanyuma tuzasubira ikibazo se nta kibazo ubwo tubonanye bibwiranye n'ubwisigaye nyine aho kuzaza kunsura mu rugo nkahareba na gitari oye ntabwo wayisiga nzayizanaho rwose nzayizanaho ariko shari ko mbona utuje cyane wabaye ni stress z'akazi nyinshi cyane. reka ngende hari umuntu nkeneye nyine umpamagaye mu kanya nshaka ese urasigara we yawe ntabwo uri bunsige turajyana tugende rero ubundi se shana nakwishimiye ariko nanjye ni uko maze nanjye nakwishimiye yego none sinzi n'uko none se turanyura he turaca gutya turashaka se ninjye bakora akaje pasi bisaba imbabazi ariko se shira akazi kawe erega banyeretse urukundo rudasanzwe ikindi kandi nitaho Nzaba byose ni etaje yawe. nibyo se koko Gusa sheri subize ko ntajya nirarira gusa reka dutangire kuruhuka. gusa sheri tugende nubwo yarashanye maze nta kibazo nawe yari ibyo nabonyemo aritonda cyane uriya mutipe ni neza ko nta n'ireme Baye. Ntugafeke wantu. Ngaho reka nihute mfite akazi kenshi sibyo? bwahise kandi bakoze Yego nawe wakoze. Ukabura hatwitse rero. Mva maze ni mwiza umva ntaribwe wallahi kuko n'ubona gafekaga nyine.